Iyi ni inka. Ariko nshuti yanjye, ni inka. Ayiwe. Ciao. Karibu cyane. Akira. Akira se wagira ngo ni inka umpaye? Warura se byo? Arura. Ndarura se ibyo natetse? Anzana amazi wa. Jya hano. Akira. Noneho twageze ku ishyamba, ushobora kuba wasuje abantu bakoze ahantu badakozwe. Reka mbanze nzeho. Aho uzamuka urashobora kurya se? Hano hantu uzi ko kuhazamuka. Zamuka, reka kuzana ubuteko bwawe, urateka. Ese uricara? Banza ukarabe. Itonde nze wana. Niba ni ibyawe, ariko banza ukarabe, ntabwo ushobora gusangira n'umunyarwanda. Watetse ibibuta gusa nimba mu Imana. Noneho turakuye. Ubuze umuntu najya kwituma akazana agakanzu, biragenda gutya. Nta n'isahani wazanye? Itonde. Shyira hano ukora urukoma. Ubu ni ugutegura mu Kinyarwanda rero, ni kwarura. Waba usenga. Senga iki? Nta no gusenga, uraho ngaho uje kurya gusa ngo niba babitetse. Banza usenge. Tubwire abantu bakora. Umiriza basi bakore subscribe, barakora subscribe, ariko na share. Ashira. Banza usenge ibiryo. Inzoga zose si inzoga. Ahaha, singiye iyo kurenza ku biryo. Ngaho rero banze. Uretse mbanze nibwira abantu wowe B1 uri inshuti yanjye, ariko Inzoga zose si inzoga, niyo mpamvu banywa B1 Gin, izindi batazinywa. B1 Gin niyo nzi nakubwira, nzi uburyo yengwa, izindi munywa ntabwo mbizi. Ubwo ni nka ya modoka igenda ku muhanda. Neza neza, yikune. Igenda ifata kaburimbo yigira gutya. Nta pine, ipine Ngaho reka. ishaje. Yewe, nubwo uteka ufite umururumba. Kankwarurire shaka. Ariko abaturage muturanye ujya ubarurira ukabaha n'akamaro. Ntabwo umunsi waba uragera. Iki giti kizana icyo ni sawa. Ikiza. Iki ni sawa. Iyi ni inka, cya gifu. Wari wakibonye? Kizana, baza ari icy'umuntu. Noneho turagira hano uruhande rwanjye hari ibyawe noneho. Byose biragera. Bishyushye bite? Oya, ibi ni ibyawe. Itonde, itonde utabimenya. Oya, ntabwo ndyamara n'impamo. Urarya iki? Uri Itonde ariko. Uri kumena isosi wana. Ah. Imeneka uziye ni nkeya irimo hano. Wafata n'amara anagana urya. Ayo ni ayawe. Uzi ko wagira ngo ni ay'umuntu wana. Ngaho urya amara, ayo ni ayawe. Iki gifu ni icyanjye, iki niki. Ah! Iba yita isume. Vitamini. Urubanura, iyi ni iyawe. Uretse aho ngaho Tube turetse se. Abaturanyi nabo bagomba kurya. Iri gushya Ayiwe data we, ndashize. Ay. Ariko kuki uzi ko umeze nk'umugore ufuha? Umugore ufuha niwe uteka ibiryo nk'ibi. Ariko nshuti yanjye, ni nani? Ayiwe. Wamenye adashyi. Mbere wayigiye. Oya, isuku yerekeye, hari indi suku, iyi ni isuku. Isupu kugenda ureba kweli. Hanyuma ndakubwira icyo bikora mani. Oya, isuku. Niko. Mbere wayiruka. Tubari ibi ngibi bya none bireka. Mbona ngaruka. Harimo isuku mani. Wapi? Uyu nguyu. Apana kugira umwanda abantu. Si uzisizemo, ariko amara ni ayawe hano. Amara urarya, amara ngenda arya umuntu nguze iyi nyama ntabwo uzi ko ari ni iroti n'impamo, ariko zikunye kunteguza. Ayiwe, ayiwe! Kunteguza batatu yako ngabo ari mucanga, ese ujya gutega imisenyi ute witoza inyama se? Igifu. Ariko banza ufite firigo mu kanwa n'impamvu. Oya, oya, aka ni akanjye man. Aka ni ak'abashyitsi bakuru. Ibitabo by'abashyitsi bawe. Ariko se wariye amara? Wese wayariye. Akira amara yarye ngaya. Biryoshye bite? Abatindi barya amara. Ninjye mutindi. Ari njye mutumirwa. Umutindi ni Igisume bazi. Urantwitse. Irashyushye. Jya witonda. None se abana bagiye ku ishuri nangwa baracyari? Uruzanye inzira nashaje. Nta rusenda ubaha? Shyushye pe, ndaje, ndaje. Ubahe. Oya, ndaje, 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 ndaje gato. Wantwitse wa. Ndagwirima se waje ukarya? Oya, ndaje. Wenda si ukomoka. Ariko kuri byose urateka. Uzi ko B1 nawe wayisize ku karubanda? Ngo B1 wahise nkabanza nkanywa nkarya nkaza gushyira B1. Ukanywa ukarya. Nawe vayo. Aya mara namara gukonja urabona ishyano. Ngwino wicare. Kugendeshe abana bavandimwe, uyu munsi twagiye ku karubanda. Izi nyama ushobora kuzirya ukagendesha inkokora. Utonde. Babandi badututse ngo dufite za siporo se n'ibiki. Aha. Ariko si bien, sinzi ko nshaka kugira ngo uzamfashe. Sheri wanjye ko bamaze kuyiga. Bayiwe. Uza si bunduki wayibye se? Bunduki. Ariko ubanza uri kwihanagura mu kanwa. Iyi ni isume. Ngiyi se. Ntukabone. Urajya rero abaturage bakagira irari n'isari. Komesa zizwi. Abaturage baba bavuga ati wampa nanjye nkazajya kwa Umucanga, wowe ukavuga amagambo menshi, nicyo kibazo. Mbese bajya guteka imicanga mu isume, numvise umucanga. Uri bizi ibikweto byawe byawuteyemo. Niko kakana kagiye. Kiryoshye bite? Shakira agakapu ushyiramo iyi nyama sha. Oya, oya mwana, oya mwana. Urahirwa. Bazareba ndetse nkaza kubwira abashyitsi bava mu Mutara bakaza. Ikiburanyi koko wariye amara Fata. yawe. Go gato basi. Rya amara yawe. Tonde. Ako karahagije. Kururanye. Apana. Mu buryo wansize inyama kuri. Si inyama ariyo wazitetse. Rya amara basi. Bishyushye bite? Ni izawe izo ngizo, ni izawe, nanjye ndaryiye. Ariko shaka urarya kuki utabyibuha? Indese? Umeze nk'agakono Kandi kamenetse. nivuza. Nose Urivuza? Ndivuza nyine. Nta na mituweli ugira. Ariko upfa n'ikindi sawa. Si murumuna wawe gusa. Yaje. Iyo urayirya tu, iyo risazi yayobye itaye mu kanwa kawe. Mbega umusokoro! Ufashe amagufa. Ubwo gatara ntikarazi. Oya. Amatara se waje kwatsa amatara? Yumva haryarira. Ujya uriya rege se? Ariwa. Yamara. Ndarya ibisanzwe, ntabwo ndya amaraso. None ibituma biteye ubwoba. Ugeze. Oya, uretse isupu turayijyana inyuma. Oya, ugira utya. Nyama yahoze. Oya, abantu baba Ndayimena. Nta n'ubuse. Zibwiye kera. Accompagnement. Abaturage none bararya sha, uzi ko bakora ubunani. Urya amara none ararya seyashika, warya amara yawe isume wayanga. Aya mara arasinyiye, ni mama muri gahunda ya mara arasinyiye. Ah. Indege irazamuka ko nta wundi burya. Wowe se? Ndajya he? Ntabwo uzi bashiki bawe? Ntabwo nasigize inyama n'inyama. Bashiki bawe se? Reka ndabohereza take away, ariko wariye buhoro sha. Nicyo gituma ntabona ujya muri toilette ngo uri umuntu sha. Ndakubwiye ngo utinda muri toilette burya urarya. Ugenda urye gusa. Urumva ibintu uba uvanga n'ibiryo. Uretse. Ibi ni ibyawe. Banze kuzima. Oya, iyi ndayijyana akazi. Wabona turya rero bakagira ngo ntabwo byaguzwe. Muzajye mwigurira, kubera ko uzaba aho ngaho ugira ubusambo, ntacyo bizakumarira. Wakwiguriye muri ka B1 se? B1 gin maze igihe kazimiye barara. Byose biragenda erega, hano ni iwawe. Iyi ni zone neutre. Bazihe Ntabwo imipaka. kurenga aha ngaha, wowe uguma aho ngaho iwawe. Bazihe imipaka. Ni imipaka, ugomba kutarenga. Bahohereza amagufa gusa. Iyi ni iyanjye. Ibyo byawe se ubishyize hejuru ntabwo byameneka? Uri inshuti yanjye, ariko uri hatari. Igikura cyegereye, cyegereye kure. Uzi ko urya nk'akanyamasyo karyoha. Urarya we, urarya we! Abagore baragowe kugira nk'umugabo niho kugira amashini yitwa burayezi. Yitwa Karubanda. Karubanda ntabwo agera hano mu mutwe kweli. Ngo twagiye ku Karubanda. Karubanda zatuye Karubanda ntabwo muzi. Karubanda ageze aha ntabwo abirya, namumena amenyo, namukura iryinyo. Ni mama Karubanda azi azaheke. Akagira abyare. Amarembo nk'ayawe se? Azabyare Karubanda, abyare abana be, amenye kubatunga. Ariko mwagiye mubyara abana mushoboye kurera. Mushaka iki? Ndababwira ni wowe. Hano hari. Ndabizi se sha, nyuma mu Imana nutajya mu bitaro ngayo. Mu banyu namureho. Wowe uke bake, shyira hano ukuntu kandi ubyubake. Ati, birakumaramo ubukana kuko ibi biryo bifite ubukana. Inzoga zose si inzoga, niyo mpamvu banywa B1 izindi batazinywa. Izi nizo nzi basobanura naweho. Zaza n'inyo Uganda zarye kuri ibi biryo, ariko uzi ko Ntabwo yabiriye se? Amaze kurya. Yabiriye se? Ni from here. Rodi ibyo Kari. Wagiye. Birakunaniye. Ninjye wananirwaga, none ubaye zero. Ninjye byananiye. Ya kuimbwa si ukumoka. Urateka bikakunanira. Kaka.